King TV imbaraga z'amashusho. Itabya usha ase kubenda gucunzugiza abantu. Itwa Shema Patino muhungu atanaze ndetse na Peti. Umwana guturukanya rugurusha kwa me wacu dukunda France kwa gabi nk'abaturage kanabubakira. Ndi mfura mu muryango w'abana batanu nize atandatu ya mbere abanze. Atandatu isumba yaranane ko ikizo cy'ubushobozi. Habo muhungu w'ikitegererezo tse nibigaho ibya Agustin se gakurwangisha asa yo magambo yose n'indi yakubajije wowe boss mwiza w'ugitinyura umugabo wo bituza bibyimbye nk'ibya Samson wivuganye intare kumugaragara izuba rivu umugabo w'ugitinyura n'ubukaka n'ubushongore n'igikano nk'iki mvuga umukira wizamuye ashaka kuva mu bucukuzi bwa toilette ubu ngubuka bugeze ku rwego rwiza rwo gucuruza ibikoresho by'ubwobatsi wabaze igikoresho rwabo ahandi hano muri Afrika yakibona bisaba gutega iyo Indege ukogoga ibicu by'ubushinwa kwa shinjigi pink nabwo yagira imana agasanga byose utabirango aba mvugishije ukuri umakanye namanuka no epfo mu rukora cururiza agende asanga umugore n'umugabo bamwe bararwana ingute ziri hejuru amapanara ari hasi nge mbatanzeho nk'umugabo kuva naba mbonye umugabo w'indondogozi boss si ndondogo cyeka nakumvise wanje ajwa y'umugabo ako boss kukano bunyujijemo ntagaba ari sawa kabisa ese umuntu uragenzwa n'iki ko mbona wanzindukiye nk'umwaka umva mfite uburambe mu kozi byombo Kandi ahondi ntago wahasanga irungu ariko ubundi urumva neza cyangwa ufite ikibazo nkaba nabimenye Nduzuye cyane bose nduzuye cyane ahubwo ndengeje kuba nuzuye ndanasendereye kuko ndibuka ko niga muri primaire ya mbere niga muri primaire ya mbere nigeze kuva mu wa mbere njya guhanagura ikibazo cyo mu wa gatanu habuze umuntu n'umwe ujyanagura nawe unyumve neza bihita binyibutsa inkanya gukura umukabande yigeze gukubita inka gitifu habura umuntu n'umwe wahita abana ebana biba ngombwa ko njyewe mpita ngenda njya mu wa gatanu mbaza ngo nakoze iki Bazango nakoze bose wambabara ukambaza ngo icyo gihe umunsi wakoze iki yewe sinongera kwirwa nkubaza kuko ubwa wagaragaje ikimenyetso simusiga kinyemeza kutuzu iki ah bose sinagwa koze ubwenge nakubwiye ko nkuzuye ahubwo ntsendere kuko ndibuka yuko nyiga indera nari muri promotion zarangije mbere mu bari barwaye nari kubakize vuba kuko ndibuka yuko icyo gihe nari narasaze bakajya banyita umusazi yero banyita umusazi hakabura umuntu n'umwe wampoza kugira ngo byibura nkuzi ako kantu sisaba gaho ziba nakumvise ngiye kukubaza iki kibazo ukinsubize nk'uko nyikubajije nta kindi kintu wongewe uri kunyumva neza ndakumva boss gusa ndibuka ko ndi kuzana huye n'umuntu aka cicika hoye nakubwiye ngo uzajye uvuga ko nguhaye ijambo nimba udashaka kubyumva umbwire nkinga nigendere aha kunzindukiye no kubera iki ndi gushaka akazi akazi bwoko ki akari ko kose hano rero nta kazi gahari ntabwo bishoboka bishoboka bitese ku rupangu nkuru nguru rwiza rwa burama akazi byashobotse rero hano taha nta kazi dufite none se nana jardin mufite ku buryo byibura najya nana zikupa kupa zifite uzitaho ndetse nakuru mwama nako kuzajya mbogereza imodoka ko nayo tugira kika ni mushaka koza aho tuzatwipereka igihe tuzatwaye gusa aha ako nako nagakora kuko papa yarambiye ngo na kera nyine umwana rukuru najyaga noza ibyombo by'abaturanyi kandi byogeje cyeceka wowe inkuru zawe nazi hazi Heko boza gukano nawe n'umunyijemo nagaba ari sawa cyane. Sinaje guterana amagambo nawe. Vira ku gipangu gende nzira n'umuhanda. Eh ako kakantu ko muzita nyimuta kantu ka kera none twara dukina kantu wacu boss uzi ko n'uraho akantu kari hatari. Hari ukuntu kera umuntu ajya gahita kubwira ngo inzira ni umuhanda none wifisha ari urunwe z'abahoro. Cyeceka wowe ibyo ifisha imenywa na muganga uzitanga ibindi nibikureba. Ako boss kano kantu ko kumfata umuntu ntararangiza kuvuga naga ari sawa cyane kagaragaza agasuzuguro ndetse n'akanya ariko kase kanyibutsa hari giye papa yigeze gufata umunwa mama ebana mubuza kuvuga mbabarumbeze ngo yese mukorera iki mbabarumbeze ngo mama yose kuvuga inkuruze nazi haze zimaze kongera urongera kuvuga na gwa ijambo ndahita nigendera ureko ibyo byo tera bwo bari wanyu hanyuma se so akipfuka umunwa mama wawe byagenze bite mama yese kubuta indi tera mu mukaga akasa 10 bahu Nimba soko bya uri kumwita imbwa nyugiye kugukoresha nabandi. Harya nayo mvuze ko papa ari we bisimbwa. Ah narimbeshe. Iyo mbwa ari umuturanyi wacu. Nabwo nabibwiye na kajyasi wabo ambwiye yuko yasanze nyirabuja ari kurwana na sebuja. Bapfa yuko ngo nyirabuko yamusuye agasanga uwo mugabo ari aho mu rugo ariko ngo ntamuganirize. Ebana ngahita mwita imbwa wuu gusuku gusuku. Isi umukozi ahubwo ubanza ari kasuku n'abaniza ni iwanjye. Aha ahubwo nyibukije kagasi ko umuturanyi wacu yari afite. Umuturanyi wacu yari afite kagasi ku kakana keza. Burya saa 11 karambyutsaga najyaga kumva nkumva saa 11 n'iminota 0 nkajya kumva nkumva karavuze ngo pa pa patino pa pa patino gusa nino acihira hasa bose ugiye bose waciye hera iza uyo njya kumumangira igipangu ibiza kukubaho uzabigurwa n'abacukuzi bazagushyingura bose mumbabare njye ngira amagambo menshi si menshi ahubwo ni menshi cyane
sinongera kuvuga mbabarira ariko umpakazi nakubwiye ko nakazi kare hano nta nakugukopa ariko imwe nyikore iki kitumvara nakubwiye ko nakazi gahari none se nanakugukupa kupa nako byiburase nanakukurinda igipango wakirinda gute niwe umuntu ufite ahubwo kwa giteza abajura gusa nta nakukurera umwana se basi ubuse wa mu buhe burere utagira ubuse wa ufite indushiki uretse ndakubundusha igipango kize umugore mwiza ndetse n'amafaranga wenda n'ubuzima bwiza hari kindi kintu ndusha hanyuma wa undusha iki none se ngiye uretse kuba nkurusha ibibazo wenda nkaba nagira nakazi ugira ngo hari ikindi nkurusha basi ni mu ncumbikire nta hantu twagucumbikira ahari umva se boss ufite umugore yego ndamufite none se wampaye akazi ko kuzajya mubyinira hamushimisha abana nkamukubitira umuntu bw'ubudensi nk'ubu ngubu eba kurya nyine nk'umugore wawe utasajya avuga ngo nambwikishije igungu nkamukubitira ubudensi nk'ubu ngubu nk'ubu ngubu nk'ubu ngubu Nicyo cyagushobora kabisa nguzaje umushimira none se sanza babaye boze ubwo kunyimya kazi pera kanyimye uzumbaye wande koko kumana yanze kandi umutura nyigeze kubibwira mama kabakira tari abantu none nange ndabyemeye niba tari bose niki nese kazi kose nago hagakora mwashobora kuneka se utuntu mwutwe ni tatu kabisa tatu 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 si singa ko kunisa James Bond bari kuneka abanyamerika nko kwa kundi urumva rambo mu bishake abari kuneka imveti nama singa kuriya biri kintu bisaba byonyine nugo kwaduhurije suka yishira imbere gutyo ubundi ugacanije isha ushaka kurireba ahubwo nibaje kukubwira uzi ko gitifu wiwacu ngiye ubwo yarambiye ngo ninge ndi munekera umugore ndagenda ndamuneka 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 kuko nabonaga muri iyo minsi umugore yarahindutse nazi ibintu abamo ndamuneka ndamuneka kubwa amahirwe mbamufatanye n'umunyerondo urumva uwo muri ako kagari naho urukuri irondo ebana uwo abandi nanjye rero ko nabaye mpita muteranya gitifu bakubusa umugore wa rwose bahita bamwirukana mbirebe mbaza se shango ngo umuntu w'irondo yamusukishaga iki umuntu yaramubwiye ngo ngazamugurira ngo bote ngamusokane ku mazi mpita nibaza ndabwa ati so umudamu ko yarasaze nawe gitifu yari kuzamugura bote yangize akamusokana mu muriro tangiye za nkuru zawe kandi umva ndashaka kuntekera umugore ukama muri raporo yose kandi umugore ntabimenye none se kuki ushaka ko muneka ibyo se birakureba wamagana n'ibinde ibinde ba nukuneka ibitande komeza boss umva ugomba kuntekera umugore ukama raporo kuko nabonye muri iminsi nazi ibintu narimo ukamenya aho yiriwe ukamenya ibyo yakoraga ukamenya nawe yahuraga nawe ikindi kandi nta kazi wemerewe gukora muri uru rugo kuko akazi gafite ababishinzwe wowe ko ngutumye n'ukunekera umugore nta wundi muntu wemerewe guha raporo turi kumwe bivuze ngo nzajya nkora ibyo wowe umbwiye abandi mbihorere abandi byawe ntibikureba wowe uzajya ukora ibyanjye gusa sawa ndabyumva rwose ngaho ngubu tunyura mu bibazo byiza n'ibibi icyo namenye nuko ushaka rugushobora ushaka rugushobora Yaraje rero ngo ababa hano mujye ari gushaka akazi. Harya boss witwa nda kutambwa izina ryawe. Ntabwo shiri ibi nibyo utangiye kuzajya uzana abantu utanazi ukagereka hano kumbeshya. None bizatugeza ubwo. Shiri nyine mbabarire. Iyo umuntu ansabye ubufasha mbona ntago namusiga. Kandi urabizi ko nkunda kugira umutima ufasha. Niyo mpamvu rero muzanye. Hateje ntazanapfa ugasanga Imana imbajije ngo kuki nafashije umuntu ugasanga ni ikibazo. Niyo mpamvu rero muzanye. Nisika ari kukwita boss. Nuko namwemereye kuzamushakira akazi. Washangwa ino hano. Suza madame. Ah, mai nkamuhunde waruje indiri mwene gapcha. Boss, uyu ni umugore wawe? Ego ni uyu. Indaya nkiye.
Mose mukuru wabizera tabara bagaragu wa bose batarashira n'ukuri kw'Imana. Kicinjeje na 21 kitoroshye. We indani so cunganwa n'utugambo twawe. Ako ibi nibiki ko? Nibi nari ntegereje kuzanzanira. Usigiye uzana abantu bakanyitira indayi wanje. Urahakano hehe kuki kutari cyo? Umva wagihungu ndakumaye icyo gitwe n'ukomeza kundukira umugore. Ako mana uyu mugabo wamaye n'inyabake. Batukira umugore ntagire n'icyakora. Umva wagicucu. Urongera kumvugira umugore nabe. Ndaguhindura imyasa. Ubundi ramwita indaya ushingiye kuki? Reba nk'ukuntu abayambitse ubusa ari umugore w'umugabo. Uraba ni igitsina cyose kitari hanze. Yumvira none ibinavuze. Igitsina kimenya wankoze ibi bibi. Hakose ni gute utari kukibona? Umugore wawe ari yandarika irukana amaheru. Umva rero ngiye nkubwire wa mugabo ni waranzanye kugira ngo uje usuzuguza abakozi. Ndagiye. None ndiye kuzabyarana nabo. Taha! Ubundi uri yandarika nta mugore ukurimo. Aramuka tashye nawe murajyana wanjajwaho. Burya amatwari mu rupfu koko ntago yumva mama yararabimbwi ubuze koko kazi ko kuneka n'atu njoje kure umuntu w'ikomanga ari kandi nukomeza kuzana utunga mu mutwe ndakugira imbwa cyangwa nyiguhekesha mwaramutse ariko haramutse wabyutse cinzugize abandi n'ubu ruciye warwishye ariko niyutarwishye yego kwe kutancika umwana w'amajyepfo ko noroshye bose arimo kora iyo nshaka uwo mushakira iki ndashaka bosses we nshaka bibiri iravuga ngo nta uzajya kwa data namujyanye none nange ubwanjye nkivugira nti nta uzajya kwa data buja namujyanye urumva ugomba kubanza kumbwira ibintu mukene nkumva nimba bifatika nkakujyana cyangwa nkagukatira aseko teri we nshaka bose arimo kwa iyo nshaka none uri gukeka kari njye gukeneye umva gisura abantu mu masaha yanda taraya ngaya uko wimva neza Changa shani wowe ntandaro y'ibibazo biri muri runuruko he niyo mpamvu ndabonaga mukanya boss na mabuja ariho baraserera ubanze rwo murabitera benda gukora na amaroti banza hejuru yawe aho se bora boss bamukura ya maroti atayagira nabonaga benda kumucomora mira mifupa yo gwa yamara namushakaga cyane kuko urumvishije urambwira ko ahari umva shagenda ugisura abantu mu masakuzi ubu ngubu boss wanje ari busy arimo aruba ku rugo rwe na mabuja ubu ngubu ibintu ni bavu tutikutiku We ariko nyamara nyamara zawe tashaka dukusubwo kabuntu mweto sha tukatsi wakingwe wa misuzi we rinde nawe banza rimbwa ari kubyo ku rupango nta muntu masanze harahaza ngaho zani ne mugore wanje cereho intebe kuri yo ndaya yawe kudakubita imbwa burya byorora imisega hagara mu mweko sha he fucked up run cyakoze urugoro wa mushitani Hano ni muri Action Driving and Language School. Kwigisha neza indimi kandi mu gihe gito cyane. Arizo English, French, Swahili, Chinese. Hamwe n'izindi zitandukanye. Ubona professeur mu gihe cy'ibyumweru bibiri byonyine permis mu kwezi kumwe. Byombi nta murutsindwa. Ushobora kubona certificates mu gihe gito cyane harimo TOEFL, IELTS, DEF, TEF n'izindi nyinshi zitandukanye. Ushobora kumenya gukoresha mudasobwa mu gihe gito cyane. Ikaze muri Action Driving and Language School.